Bakundana urumamo. Ese waba warigeze kubona inshuti ebyiri zikundana ariko zibihisha, ukaba utababonana buri gihe cyose baganira cyangwa bahuje urugwiro? Ukuri kuba kwihishemo ni uko haba hari impamvu ifatika yabibateye, kuko urukundo rwo ruba ruhari, ndetse kandi n'amabanga aba ari menshi cyane atagira uko angana. Waba uzi impamvu se babigenza batyo? Burya rero impamvu ingana ururo. Akenshi rero baba bagamije kuvumbura ijisho rubanda babareba, buri umwe ku giti cye akumvira undi umwanzi, indyarya n'umukunzi nyawe, kandi ibyo bikanabatabara cyane rwose mu mage rimwe na rimwe. Ubuzima nk'ubu ngubu rero nibwo abasore babiri bavugwa muri iyi nsigamugani babayemo, bakaba ari nabo babaye iciro ry'uyu mugani tugiye kuganiraho ugira uti: "Bakundana urumamo." Ese bwaba ari ubwa mbere wumvishe iri jambo urumamo? Ese waba uzi bumwe mu bwoko bw'amagambo mu Kinyarwanda bwitwa akamamo cyangwa utumamo iyo ari mu bwinshi? Akamamo kaba ari ijambo ry'umugemo umwe rigaherekezwa n'agatangaro, ariko rikaba ryakongera ibirungo mu magambo umuntu yari amaze kuvuga haruguru. Babyita kongeramo umunyu. Ruhamanya na Ntampuhwe nabo ntibitsiritanagaho kandi bari abanywanyi, ariko buri umwe yarasobanuye byose mu buzima bwa mugenzi we kuva mu bwana bwabo. Ikaze mu isi y'umuco nyarwanda, amateka n'ubuvanganzo nyarwanda, aho twe twahisemo gusigasira amateka n'umuco nyarwanda ngo twimakaze ubupfura, ubumwe n'indangagaciro za Kinyarwanda, tutirengagije ko isi iri kurushaho gutera imbere, ariko bamwe barimo kwirunduriramo imico mvaburayi maze bagata gakondo yabo, baba babizi cyangwa batabizi. Umuco ni ururimi, ururimi ni umuco. Ese mbibutse ko agahugu katagira umuco gacika? Singaye uwavuze ko utazi yava atamenya n'iyo ajya. Mbaye ikaze abanyakugira Imana, muraho ariko. Banyarwanda, Abanyarwandakazi, nongeye kubaramutsa. Nimugire amahoro, Imana n'amafaranga. Njyewe waramutsa ndi umusizi Rutikanga Rwuguga Ruca Mudatinya urugamba, singwabira singurwe n'ugugwenda zibukira ndika agapfubyi karerwa n'utundi. Uyu mugani bawuciyeho batahuye abuzura badatsiritana imibiri, bakabigira nka rwihishwa, niho bagira ngo bakundana urumamo. Ndakwibutsa gukanda subscribe. Wakomotse ku nshuti ebyiri zuzuraga rwihishwa, Ruhamanya na Ntampuhwe. Ngo abo bahungu bombi babanye bakiri batoya buzura cyane, maze bamaze guca akenge baranywana. Muri uko kunywana kwabo rero basezerana ko hatazagira umenya ko banywanye, bongera no gusezerana ko nibazajya bacyura inyana, umwe azajya ajya iwabo w'undi, yasanga bamurakariye cyane akajya ahitegeye akamama mugenzi we. Bamuhaye inzoga yanyoye, bamuhaye inzoga y'ubuki. Ngo babigira batyo igihe kinini, umugambi urahama, bageze ubwo barongora. Bamaze kurongora bigira inama yo kujya gukeza umwami, bati: "Tuzamuhakweho, none twazahavana inka zo gutunga, ndetse n'iwacu bakadushima kandi nabo bagakiriraho." Bageze ibwami barakeza, babona ubuhake. Ngo bari abahanga bo kuganira cyane mu bandi bishimishije, amagambo baganira agahimbaza umwami, maze bituma batonesha cyane. Yikubise mu modoka yaragiye yageze. Waba wibaza icyakurikiyeho se? Ni uko babonye ko umwami abakunze, bongera kwigira inama bati: "Ubwo umwami adutonesheje rero, bagenzi bacu benshi bazatugirira ishyari. None rero ntitugashengerere rimwe, hajye habanza umwe ashengere yitaruye undi kugira ngo yumve ayo batuvuga." Bukeye bagiye gushengera, habanza Ruhamanya. Ageze ibwami asanga bagenzi babo babavuga nabi, maze abavamo ajya ahirengeye kugira ngo aze kubona Ntampuhwe. Amubonye aramumama, undi aricara. Ruhamanya agenda yigenzagenza, amugezeho amubwira ibyo yumvise babavuga. Basubira mu nama y'uko bazajya babigenza, maze bati: "Duteranuke ku kiraro, twoye kujya tuganirira aho batureba, kandi ntitukicare hamwe, tujye twitarurana, tunavugisha amarenga yo kumamana." Imigambi bamaze kuyuzuza barashengera, ariko umwe ukwe, undi ukwe. Bagenzi babo rero bagumya kubagirira ishyari. Noneho barongera bati: "Ubwo twateranutse tujye tuvumba urwango." Habanza Ntampuhwe, ajya mu gitaramo, abatekerereza uko yatandukanye na Ruhamanya batagiterana. Bagenzi be ntibabyitaho, barabimusuzugurana. Ubwo rero aragaruka ajya kubwira Ruhamanya uko yabigenje, maze Ruhamanya ati: "Ejo ubwo ngubwo ninjye uzajyayo." Maze bukeye aragenda ajyanywe no kuvumba urwango mu biraro bya bagenzi babo, maze ahageze nawe ababwira uko yatandukanye na Ntampuhwe batagiterana. Noneho rero bagenzi be babyumvise barishima cyane, maze bati: Ubwo Ruhamanya na Ntampuhwe batandukanye, noneho tugiye kubona icyicaro n'ubwotero ibwami, kuko iyo bajyaga mu gitaramo ari bo umwami yitagaho kubera amagambo yabo meza baturusha. Ntiyatinda abwiye Mbishibishi. Kuva ubwo bagenzi ba Ruhamanya baramwegereza cyane, ariko bakabigirira kumushuka ngo bazabone uko bamunyagisha na mugenzi we, ndetse n'ibirimba bazanabicisha. Nyamara ntibamenye ko babatanze kubashuka. Bigeze aho rero abo basore barerura babwira umwami uko bagenzi babo babamereye. Umwami arababwira ati: "Nimuhumure, ntacyo bazabatwara." Nuko bagenzi babo bakomeza gushuka Ruhamanya ko ari we bakunda. Nawe rero yajya kubajyamo akigira hirya akamama Ntampuhwe, maze undi akamenya icyo amubwiye. Ubwo rero ntibaherukanaga, kuko bari barateranutse bagasigara bakundana urumamo. Rugerero. Haciyeho iminsi bagenzi babo barabarembya mu birego, bakajya banabahimbira. Umwami nawe arabyemera. Amaze kubyemera, Ruhamanya na Ntampuhwe barabimenya. Kuko rero Ruhamanya yikota amakuru bagenzi basebya Ntampuhwe, nawe Ntampuhwe akitaba ibwami ahatswe kandi yumva n'amagambo avugwa kuri Ruhamanya. Bigeze aho bagenzi babo barega Ruhamanya ko ari umunyamazimwe, Ntampuhwe ahari. Nawe Ruhamanya rero yagiye kuvumba urwango mu biraro. Umwami arabyemera, batangira kubategurira ibihano. Ruhamanya avuye kuvumba urwango ahagarara ku karubanda, Ntampuhwe amubona ari mu rugo ibwami, maze aramumama. Ruhamanya abibonye ahera ko ajya ku kiraro cya Ntampuhwe maze aricara, dore ko bari baratandukanyijwe n'urukundo rw'urumamo gusa. Ntampuhwe rero araza arahamusanga, amutekereza uko bageze mu mazi abira. Bamena ijoro ryose basubira iwabo. Bahageze bakoranya bene wabo n'abagore n'abana, barahaguruka maze baracika, bigira ahandi, baratunga baratunganirwa, bakijwe no gukundana urumamo. Gukundana urumamo ni ukubana akaramata ariko rwihishwa nk'ibya nyirarureshwa. Ariko ubu ngubu urukundo rw'urumamo rubanda baruhinduye urudashyitse, baruhinduye urw'uburiganya gusa. Ngahe nguko rero insigamugani bakundana urw'urumamo, ibirari by'insigamugani. Njyewe ni Umusizi Rutikanga. Ndakwibutsa gukora subscribe, like, ndetse kandi usige igitekerezo ngo muri comment box, unasangize bagenzi bawe iki kiganiro kugira ngo umuco nyarwanda ukomeze usugire. Ndabashimiye. Ngo mucukure imisege kandi muhinge shiku, maze arahagurutse Nkuranga yaramubwiye atuma Kamuzinzi karusagara intare y'akanwa rutemangusho.